zarasana ni umutima ni umutima wanje wabonye ubwihisho nicaye nicaye mu ijuru mu buryo bw'umwuka ubunda mahoro Yesu yaratsinze nicaye nicaye mu ijuru mu buryo bw'umwuka ubunda mahoro ndamahoro Yesu yaratsinze ureyinduru yabarasana ni umutima wanjye wabonye ubwihisho ureyinduru yeye niho ni umutima wanjye wabonye ubwihisho nicaye nicaye mu ijuru mu buryo bw'umwuka yeye Yesu yaratsinze nicaye nicaye mu ijuru mu buryo bw'umwuka ubundi amahoro Yesu yarasinze nicaye nicaye mu ijuru mu buryo bw'umwuka ubundi amahoro Yesu yarasinze nicaye nicaye mu ijuru mu buryo bw'umwuka Imana ishimwe ko yafashe imyuka yacu ikayihisha kure y'abanzi bacu ikayihisha kure y'ibiturwanya bene data ntago turiho jamuri yaravuga ngo ntago nkiriho ni Kristo noneho ngo kandi ntago bimeze gutyo gusa ngo ahubwo twicaye mu ijuru twagezeyo abantu mugitegereje kujyayo Imana ibaho umugisha muzagereyo mutinze ariko twicaye mu buryo bw'iki ariko murabyumva cyangwa ntago mubyumva wicaye hehe ntaguri wicaye mu mudugudu w'iwanyu oya nubwo tumeze nk'abandi nubwo turya nk'abandi ariko twebweho iwacu ni mu ijuru ariko twebweho dufite ibyiringiro ariko twebweho turi amahoro ariko twebweho Imana ifite oh haleluya yo zamurira amaboko Imana uyibwire ngo ndagushimiye ko washyize kure y'induru z'abarasana ko washyize kure y'induru z'abanyamagambo z'abahangana z'abaca intege kure yazo kure uri mu bwisho bw'isumba byose ugushikami je umutima azaba mahororo masasa ibi byenge bye ibizanye kanyezwa kugutajyura ugushikamijeho ijambo ryayo kura amaso ku bisanzwe ushyira amaso yawe ku Mana izere Imana ibirenge byawe ntabwo bizanyeganyezwa uri ahantu heza there is power in the name of Jesus Thank you.
There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain. Oh, to break every chain. Hari imbaraga mu izina rya Yesu zicagagura imigozi yose n'iminyururu. There is power, there is power. Uyu munsi udasanzwe baturemeye
kugira ngo tuwishimiremo urahari Yesu urahari muri iteraniro turumva kubaho kwawe turumva imbabazi zawe turakumva muri uyu mwanya izina ryawe rihabwa icyubahiro rata duciye bugufi imbere y'amaso yawe turavuze ngo ntabaritwa Jehova ahubwo reka izina ryawe rishyirwe hejuru iri teraniro turi gushyize mu maboko turarikweguriye imitima yacu turayikweguriye ubugingo bwacu turabukweguriye turavuze ngo uzuganze wino uganze muri kano kanya wino uganze mu mwanya turi hano wino tukubone Jehova reka tukubone muri iri teraniro reka tukubone icyo wagambiriye ugikore oh Yesu turagushimiye ugambiriye umuntu wese wageze muri iri teraniro nari butahe nk'uko yaje nari butahe nk'uko yaje Who can stand against the Lord? No one can. No one will. Who can stand against the King? No one can. No one will. It belongs to him. Oh, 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 victory belongs. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to him. Victory belongs to him. Oh, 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 victory belongs. Victory belongs to Jesus. Victory belongs. Who can stand against the King? Oh, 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 who can stand against the Lord? No one can. No one can. No one. No one will. Who can stand against the King? Oh, who can stand against the King? No one can. Victory belongs to you. Can tell Jesus that victory. Victory belongs to you. Oh, victory belongs. Victory belongs to the risen one. Victory belongs to Jesus. Belongs to the risen one. Belongs to the risen one. Oh, victory belongs. Victory belongs. Oh, victory belongs to you.
kugiriza impundu kuko irabikwiriye muri kino gitondo. Turayemereye muri uno mwanya kugira ngo iziganze kandi kugira ngo icyo agambiriye gukora igikore mu buzima bwacu twese. Uwiteka Imana abaha umugisha, reka dukomere mu mashi precious stones. Uwiteka Imana abaha umugisha bene data bakundwa, Imana ibagirire neza, baza kongera gukenerwa hano, ariko muri kano kanya reka tugire izindi gahunda tujyamo. Uwiteka Imana ibaha umugisha. Oh hallelujah, reka tubakomere mu mashi, tubakomere mu mashi cyane, tubashimire kuko guhagarara bakaramya Imana igahabwa icyubahiro. Oh hallelujah, Imana imuha umugisha Pastor Gode. Nukuri duha umugisha, Imana iha umugisha bene data bose bo muri PS. Hallelujah, kuririmba no mu ijuru tuzakomeza kuririmba. Ni icyubahiro cy'Imana kiri muri iri teraniro, turayishimiye tuyihaye icyubahiro. Oh hallelujah, ntabwo twifuza gutinda, turagira ngo dusabe abantu bari ku buhanga bw'ibyuma badushyirireho intego ya Noble Family Church, kandi turabiyegereje mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha. Nyemerere nakire umubyeyi wacu ahaguruke, just yakire aba bashyitsi babone ko ahari. Turamukunda poso, umubyeyi udasanzwe, umubyeyi twaruhukiyeho, abagabo n'abagore, abasore n'inkumi, aposo twakunye mu mubyeyi. Kwa kabiri kukimihurura tugira amaterano ya mama n'abakobwa, akaba nabwo Imana yaramuhaye yerekwa kuri ministry. Icyicaro gikuru cya Women Foundation Ministries ku isi yose kiracyari ku Kimihurura. Hallelujah. Akaba ariwe mushumba mukuru wa Noble Family Church na Women Foundation Ministries. Rero by'umwihariko tugira ayo materaniro kwa kabiri y'abamama n'abakobwa saa 11 z'umugoroba. Turabatumiye mwese abari hafi n'abari kure, abantu ba online bajya bafashwa cyane, karibu n'ukuri uzafatanye natwe. Hanyuma kwa gatatu hano tugira igicano kitwa Enhakore, iriba ry'uwambaje. Tubonye Imana umunsi ku munsi kuva gitangiye. Iyo wambaje Imana irakwiyereka. Iriba ry'uwambaje ndagutumiye, ntuzaribureho. Kuwa kane naho tugira amateraniro ariko kuri Zoom nijoro mu masaa yine, rwose utuje uri iwawe, tugira amateraniro adasanzwe yitwa Upper Room. Rero kuwa gatanu aho twababwiye kuri Women Foundation Ministries, tugira amateraniro ya rusange y'abantu bose yitwa Wirira. Imana ibahe umugisha. Hanyuma ku kijyanye n'abana, turakomeza kwiyandikisha kuri nomero iba kuri Women. Muzabwirwa igihe amashuri cyangwa se Sunday School izongera gutangirira inyigisho z'abana cyangwa se amateraniro y'abana, Children Ministry. Imana ibahe umugisha. Ndagira ngo twihute tugere mu mwanya wo gutura. Abaturira kuri telefoni turakanda akanyenyeri, babidushyiraho kuri screen muraza kuyibona. Akanyenyeri 182 8, akanyenyeri 1, akanyenyeri 0, 641, urwego ugakanda uraza kubona bakwereka Noble Family Church. Usanze atariyo uburetse ushyireho amafaranga yawe, ushyireho ituro ryawe. Niba utabibonye neza ubirebe hariya, wemeze ushyireho pin yawe muri telefone, ituro ryawe riraba rigeze ahantu rijya. Imana iguhe umugisha. Ku badukurikiranye rero barashobora kuba bari mu mahanga batari mu gihugu cy'u Rwanda, baraza gukora kuri www.worldremit.com, ugashyira kuri iriya nomero iriho 0 7 8 3 6 1 8. Urasangaho amazina yanditseho Minani Jiri. Uwiteka Imana aguhe umugisha, dukomeze gukorera Imana. Yesu abahe umugisha. Yesu abahe umugisha barimo kuza gutura. Haleluya. Ni byiza ko tuza mu nzu y'Uwiteka tuzanye ibya cumi n'amaturo, ntitukaze imbere y'Uwiteka amaramasa. Uwudafite ituro nawe Uwiteka Imana arimuhe.
Imana ibaho umugisha. Uwiteka Mana nziza, twongeye kugushimira mwami ko habonetse ibya 10 n'amaturo mu nzu yawe. Reka uhe umugisha buri muntu wese Mana waguturiye muri kino gitondo, n'uwabyifuje ntabishobozwe, utazabishobozwe mu izina rya Yesu. Turahane ndyanye mu byacu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mwami turakunyize kugira ngo ukomeze uganze, tukubone mu byacu, tubone ubwoko bwawe butera imbere, Noble Family cyacu ihe umugisha, buri mwene data wese umuhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Tugukomeye mu mashyi kandi tuguhaye icyubahiro. Amen. Hallelujah. Yesu ashimwe cyane. By'umwihariko uyu munsi ni umunsi udasanzwe. Ni umunsi Noble Family Church Kagugu twagiriwe ubuntu budasanzwe. Nakomeje kugenda nirukanka cyane kubwo amatsiko n'inyota dufite, ikimana yenda gukora hagati yacu kandi ikimana yabwiye umushumba. Turaza kumwakira mu kanya, ariko ndagira ngo ntegure umutima wawe n'uwanjye muri kano kanya. Hari amagambo ari mu Befeso ibice 3 umurongo wa 20 handitswe ngo, nuko ibasha gukora cyane ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose, nkuko imbaraga zayo ziri zidukoreramo icyubahiro kibi cyayo mwitorero no muri Kristo Yesu. Yesu ahabwa icyubahiro. Uyu munsi buri gihe tujya tuza turi expectant, nangwa tuze dufite ibyiringiro, dufite amatsiko, dufite inyota, atari uko tuje guterana gusa ngo tubone bene data, ahubwo buri munsi tuze dufite inyota kugira ngo tubashe kubona kugira neza k'Uwiteka. Yesu ahabwa icyubahiro. Dukomeze kuza mu nzu y'Imana dufite amatsiko, dufite inyota, kugira ngo ibasha gukora cyane ibiriti byo twebwe twibwira, ibashe kubidukorera hagati muri twebwe. Yesu ahabwa icyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Turaza gukomeza mu kanya, ariko nagira ngo ntegure umutima wawe n'uwanjye. Sinzi uyu munsi turaza kujya ku meza y'umwami nangwa se kwigaburo ryera. Sinzi ukuntu waba witeguye, ariko ijambo ry'Imana avuga ngo nitujya kuyegera twinire, twisuzume, wisakinge mu mutima wawe, wigenzure mbere y'uko ikindi cyose kikugenzura. Ijambo ry'Imana ribasha kutugenzura, ariko reka muri kino gitondo wowe n'Imana yawe wumve kubaho kw'Imana muri noteraniro. Reka icy'Imana yagambire mu buzima bwawe ibashe kugikora, ntihagire ikintu cyose, ntihabeho inzitizi yatuma utabasha gusingira ubwiza bw'Imana. Numva duciye bugufi twakora isengesho, tugiye kwakira ijambo ry'Imana mu kanya gatoya, ariko ndagira ngo dufatanye dusenge. Sinzi position wabasha gufata, ariko turasenga kugira ngo iri gaburo ryera turaribonye rikiza indwara, turaribonye ridutabara, turaribonye rituzamura, turaribonye ridukuriraho impfu. Reka buri wese ukurikirana aya materaniro, buri wese turi kumwe muri kano kanya, uri bubashe kuryegera. Uwiteka Imana kwiyereke, Uwiteka Imana gukirize mu igaburo ryera. Reka dusenge Imana, reka duhendahende Imana, reka tuyinginge. Uwiteka Mana nziza, Uwiteka Imana ndiho, Uwiteka Imana y'imbabazi, Uwiteka Imana yumva gusenga, Uwiteka Imana yaduhamagaye. Duciye bugufi hamwe n'ubwoko bwawe, tegura imitima yacu muri kino gitondo, tegura ubugingo bwacu Uwiteka. Turifuza kukumva, turifuza kukusangira na bene data. Reka tukumve mu igaburo rize ridukize indwara, rize ridukureho ibyago, rize ritubohore, rize ridushiftinge Jehova. Weza imitima yacu mu izina rya Yesu. Uri wese aho yaba yakiraniwe, ubitubabarire, ntibikabeho mwami ko twapfa kurijyaho, ahubwo reka mwami tujyaneho imitima yejejwe mu izina rya Yesu Kristo. Sanga ubwoko bwawe Mana, uri wese Mana abane nawe, kuko uri Imana yo kwizerwa. Tugukomeye mu mashyi cyane, turakuvugiriza impundu, uri uwo kwizerwa. Turagushima, twakira umushumba wacu yahageze, tumukomere mu mashyi. Abantu benshi bagenza neza, ariko mwe murabaruta bose kubera ko mutangiye igitambo. Haleluya, amen. N'ubuntu bw'Imana kuba tubishobozwa, ariko turabishimira Imana. Turashimira Pastor Godin kuba yatuyoboye neza, Imana imuhe umugisha. Turashimira Imana ko muri Noble Family Church Imana yaduhaye multi-purpose gift. Amen. Ukaba uri aposto, ukaba umuhanuzi, ukaba umwigisha, ukaba waba pastor, ukaba umuririmbyi. Ni ibintu byo gushimira Imana cyane. Haleluya. Mureke tujye tubishimira Imana. Amen. Tuzajye tubifata for granted, n'ubuntu bugeretse ku bundi.
Imana ishimwe ku bwitoro ryiza yaduhaye. Amen. Turakiriye abakozi b'Imana, Pastor Dan nawe na Madam Imana ibaho umugisha. Ndahera kuri Pastor Manzi wayoboye, Pastor Dan na Madam, Pastor Julie Imana imuho umugisha, Pastor Godin na Madam Imana ibaho umugisha, Pastor Bernard na Madam Imana ibaho umugisha. Ariko mubwiye ngo amen. Hallelujah. Umva mbabwire. Hallelujah. Nukuri murahirwa. Ya iteraniro ni ryiza ariko iyo ririmo abapasiteri riba ryiza kurutaho. Amen. Kandi nagira ngo mbabwire ngo muri Noble Family Church nta birura bihari. Amen. Yesu ashimwe. Mugubwe neza, muba mahoro. Yesu ashimwe. Muri kumwe na Apostle Nanone. Yesu ashimwe. Ya muri kumwe n'abakuru b'itorero, abakuru b'itorero, Mama Jane Imana imuha umugisha, Mama Honore, Yesu ashimwe, haleluya mama, ari mutukume na Mama Peace, mbega n'abadiakoni, turi kumwe n'abadiakoni bose, reka dukomere Imana abasha, abakuru b'itorero, ngaba hano, papa galahariya nyuma, abakuru b'itorero, abadiakoni, abantu batandukanye, reka dukomere Imana amashi, amen, haleluya. Turahirwa Yesu ashimwe cyane. Pastor Manzi yavuze ngo kuri Women Foundation ku Kimihurura ngo niho hari icyicaro gikuru cya Women Foundation. Ndagira mbabwire ngo icyicaro gikuru cya Noble Family Church kiri hano rero. Yesu ashimwe. Burya Noble Family Church ku Kimihurura ni paruwasi yabyawe. Ariko amen. Ariko icyicaro cya Noble Family Church nagira ngo uhindukire umuntu w'iruhande rwawe umubwire uti headquarter ya Noble turi hano. Amen. Rero iri teraniro ryitwa iteraniro ry'umusaruro, harvest service. Iteraniro ritarimo ibihombo, iteraniro ririmo Pentecote yuzuye cyane. Iteraniro tuzaboneramo imigezi itutubiza, iteraniro ririmo enihakore, iteraniro rimara umwuma, iteraniro risubizamo imbaraga abagenzi, ukaba uri umugenzi unaniwe waje ahantu heza. Brother Honore Imana iguhe umugisha. Kukomeza guhagara neza mu marembo. Honore ni umuntu mwiza, ni umukozi w'Imana mwiza. Ya Honore yabaye vice president wa PS. Amen. Ariko hawe izindi nshingano avuye muri kuba vice president wa PS. Hari abantu bava mu nshingano ahantu bakahatera kudeta bakajya bahamirira nabi kubera ko bahavuye. Ariko murabona ko aba muri PS akahaba nk'umugaragu nta mutekano muke. Imana iguhe umugisha brother Honore. Imana ikugire neza cyane. Haleluya. Mukomere Imana amashi twicara. Turahirwa. Amen. Turi kumwe n'ababyeyi beza. Amen. We are so blessed. Amen. Amen. Nta bipindi ndimo. We are so blessed. Dufite umugisha w'Imana. Haleluya. Bibiliya ivuga ngo umugisha Imana itanga uratungisha. Amen. Nukuri bantu bashaka baze kugwa agatebe twigumanire ntabwo urushe. Amen. Umugisha Imana itanga uratungisha ngo kandi nta mubabaro uza nyuma yabyo. Ibi bintu turimo nta mubabaro uzabizamo nyuma. Ntawo rwose. Nta mubabaro uzabizamo nyuma. Amen. Haleluya. Abajene Imana ibahe umugisha. Ubundi nkunze kuvuga Ikinyarwanda nkavuga ibintu byose nkavanga indimi zose. Ariko kagugu umuntu agerageza kuvuga Ikinyarwanda cyane kugira ngo ndabizi ko haba arimo bavuga Ibyongereza byinshi n'Igifaransa cyinshi. Ariko harimo n'abandi babashaka kwiyumvira Ikinyarwanda. Amen. Rero niyo mpamvu mwisaba Imana ngo ime Ikinyarwanda yo kabyarakize. Haleluya. Amen. Haleluya. Imana ibahe umugisha cyane. Turabakiriye ku iteraniro ry'igaburo ryera. Turabakiriye ku iteraniro ry'igaburo ryera. Sinzi ko mubizi yuko ubundi ntabwo bikwiriye kuza ku meza y'umwami umuntu afite agahanga gafunze. Oya, bwira mugenzi ngo jyumenye uwo musangira rero. Amen. Rero twaje kwigaburo, twaje gusangira n'umwami wacu. Rero iyo turi kwigaburo ndigisha cyane noneho tukaza kudeklara nyuma ariko twanize. Amen. Data mu izina rya Yesu turagushimiye mwami w'abami uburyo uri kumwe natwe. Turagushimiye iri teraniro ryiza ry'umugisha. Tugushimiye ko mu magana menshi asengera muri Noble ariko twe wadutoranyije kugira ngo tujye ku meza y'umwami. Si uko itangazo rishobora kuba ritaraciyeho ngo bamwe baryumve ariko hari bamwe bagize impamvu zitabaturutseho zatumye badashobora kubana natwe.
ariko twebwe wararitse mwami ntabwo twareka kugushima twebwe watumiye mwami ntabwo twareka kugushima ntabwo umuntu yahura n'umwami ngo atahiraho ntabwo umuntu yasangira n'umwami ngo agumuko yarari ntabwo umuntu yasangira n'umwami ngo akomeze amere ubuzima bw'ihubwo yarafite mwami turagushimiye kwitabure idasanzwe ijambo ryawe muri Zaburi 23 haratubwira ngo udutegurira imeza imbere y'abanzi bacu turagushimiye ko abanzi dufite s'abantu bari imbere yacu ahubwo ni abadayimoni bagerageza kuvogera ameza yacu ni abadayimoni bavogere ubuzima bwacu igihe kirekire udutegurira imeza imbere y'abanzi bacu udutegurira imeza imbere y'ingwara udutegurira imeza imbere ya diabete zananiranye udutegurira imeza imbere ya cancer udutegurira imeza imbere ya za hypertension udutegurira imeza mwami w'abami iyi ni imeza ihembura ubugingo iyi ni imeza ikiza umutima iyi ni imeza ibasha gutuma abashobewe abihebye bongera kugarura ubuzima turagushimiye ntabari jyewe reka ijambo ryawe rigire ububasha muri riteraniro mwami ijambo ryawe rikore icyarizanye ijambo ryawe rihindura ibintu ijambo ryawe haleluya rikore ibidasanzwe ijambo ryawe ratubwira mu baheburayo ngo ntabwo dukwiye kuguma mu byibanze bya Kristo ntabwo dukwiye kuguma mu byibanze bya Kristo we are not here for miracles uri imana y'ibitangaza ariko ntituri hano kubera ibitangaza uri imana ihindura ariko ntituri hano kuko uri imana ihindura uri imana yaducunguye uri imana yaturokoye ijambo ryawe riravuga ngo wowe waturokoye urupfu rukomeye rungana rutyo uracyaturokora kandi uzakomeza kuturokora ntabwo turokora kuko twabisengeye uturokora kuko wabigambiriye turagushimiye rero ko wabigambiriye kandi no kubikora uzabikora hari ibyo ukora twasengeye hari ibyo ukora tutabisengeye ariko turagukomeye amashini impundu umwami haleluya amen kuvubu sintinyibiza bejo ibyago cyangwa amahirwe nzi ku Imana ibitegeka kwiganyira n'ukubusa mbeshaho mbeshwaho mbeshwaho no kwizera Yesu niringiye imbabazi ze mbumbatiwe n'umukiza unkunda nizeye Yesu ntabwo bamfite glorifiant le nom du ukwiyamashi Moya wirahebuje hari byunkore ye ntasenga unde mu muti mamuru gendo nibyo datu kwishimwe ukwiye Mwe Yesu imirimo ya wirantangaje hari by'unkore ye ntasenga undeme n'umuti mamurugendo
kugushima gushima mwami wabami mureke dukomere imana yacu amashi mwicarire iyi meza ntisanzwe ndibaza ko mwese muriho muranyumva kandi mwumva ikinyarwanda yesa ashimwe iyi meza ni imeza irenze biragusaba ihishurirwa kugira ngo umenye agaciro k'imeza y'umwami imeza y'umwami ntabwo wayimenya mu nyama n'amaraso ntabwo wayimenya gusa mu buryo bwo gutekereza bisanzwe biragusaba ihishurirwa kugira ngo umenye agaciro haleluya k'igaburo ry'umwami byageze igihe muri Malaki rimwe ku murongo wa karindwi ni igihe kitari cyacu ndibaza ko atari wowe atari nanjye bigera ahantu Imana yonyine yibaza ku bantu pe iravuga ngo nuko ngo mwatuye ibyo kurya bihumanye ku gicaniro cyanjye aha ni muri Malaki rimwe ndi kwigisha ku igaburo ryera rimwe ku murongo wa karindwi ngo nuko mwatuye ibiryo bihumanye ku gicaniro cyanjye ngo maze ngo mukabazanya muti twaguhumanyishije iki harangije arabasubiza bene data imana ni nziza n'igikunda ko abantu baba muri confusion nta nubwo itukunda ko abantu baba mu bintu byo gucanganyishyirwa irangije irabasubiza ngo mwanze yuko ameza y'Uwiteka mwanze yuko ameza y'Uwiteka mwavuze yuko ameza y'Uwiteka ari amanyagasuzuguriro ariko Imana ishimwe ko atari wowe wabivuze Imana ishimwe ko atari minyone wabivuze ariko wavuze ngo amina Imana ishimwe bwira umuntu ubwira ngo Imana ishimwe ko utavuze ibyo amen haleluya ngo mwaravuze bene data Imana yumva urugambo abantu bajye bagira ngo Imana ntiyumva ibyo tuvuga ariko Imana yumva ibyo tuvuga ngo mwaravuze yuko ameza y'Uwiteka the lost table imeza y'umwami ngo mwaravuze yuko aramanyagasuzuguriro ngo iri despised ngo idafite agaciro kuri 18 kuri ku murongo w'8 nako ngo kandi iyo mutambye impumyi mugira ngo ntacyo bitwaye iyo mutambye impumyi mugira ngo ntacyo bitwaye niyo mutambye gucumbagira mwumva ntacyo bitwaye nirwaye nabwo ntacyo bibatwara ngo mbese beniyo ngo mbese beniyo wayitura shobuja ese iyo ngiyo y'impumyi iyo ngiyo isa nkaho irwaye iyo ngiyo isa nkaho icumbagira ari wowe wayitura shobuja usanzwe mumbabarire Noble Family Church niba twitwa iteraniro ry'imfura mureke twumvire ijambo bene data ni ukuri reka mbabwize ukuri igihe kirageze ngo tuve mu bya mbere byo kwizera Kristo twegere imbere gatoya hari igihe kigeze kugira ngo abimana yahamagaye begere imbere gatoya bave mu by'ibanze begere imbere gatoya Imana yashaka kuguha umugisha w'imbere gatoya Imana yashaka kukuzamura by'imbere gatoya Imana yashaka kugukuza mu maso y'Abisirayeli iby'imbere gatoya ndashaka kugira umuntu umbwira ngo irashaka kukwigiza imbere mu byo kwizera irashaka kukwigiza imbere mu byo guhamya irashaka kukwigiza imbere mu buryo bwo gukorana n'Imana irashaka kukwigiza imbere abantu Imana yararitse muri iteraniro reka ibigize imbere reka ibavane mu by'ibanze ntabwo dukwiye guhera mu by'umubatizo ntabwo dukwiye guhera mu bintu byo kuvuga ngo pokeya ntabwo dukwiye guhera mu bintu byo kuvuga ngo hari Imana byari bishushe birakwiriye ko tuba abakristo b'ukuri abakristo bari authentique abakristo bagise Siyoni haleluya abagenzi b'i Siyoni haleluya bibiliya ivuga ngo azatwara umukeni ariko mu kumutwara bizagenda gute azabanza mweze amutunganye iryo torero azaryishira arikureho iminkanyari ni responsabilite ya Kristo ni uruhare rwa Kristo ariko iyo tumwemereye akazi kacu ni ukumwemerera birasakuza cyane akazi kacu ni ukumwemerera nitumwemerera bibiliya ivuga muri Yesaya rimwe ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu hari abantu Imana yatoranyije igiye kubatwara mu rundi rwego rwa Kristo igiye kubatwara mu yandi mavuta ya Kristo mvugira haleluya y'imbaraga haleluya Yesu ashimwe
Hallelujah. Abicaye hamutanyeganyega nuko babicaritsaho aho ngaho ro tuvuga amena aha iyo mwegereye igicariro mugomba kuba kumuriro mukabasha kumenya ko iriteraniro ni iteraniro ry'abari kumuriro haleluya wana sifiwe sana semeni amen haleluya aravuga ati kintu cyambabaje ati baravuze ndashimira imana ko Noble Family Church turi muri generation haleluya imana izajya yumva ibyiza bituvaho ntabwo imana izumva amagambo avuga ngo gukorera imana nta mumaro hano ntabwo imana izumva tuvuga ngo imeza y'umwami nta mumaro ifite ahubwo iyi ni imeza tujyaho tukayisubira mu busabane na Kristo haleluya haleluya ntabwo tuzaza tuzayitura impumyi ngo ikibazo ngo muzane impumyi bene data ndikuvuga ngo niba tuje kwigaburo ry'umwami tugomba gukira ubuhumyi ikintu cy'ambere tugomba gukira ni ubuhumyi bwo mu mwuka hariya muri Luka 24 muri buka bagabo bajyaga mu muhanda wa Emausi abo bagabo baragiye bagendana na Yesu bagirana ibiganiro ariko ntibamumenya ariko bageze imbere ngo baricara bageze ku meza y'umwami batangiye kumanyagura umutsima batangiye gusangira ngo bafungura amaso iri ni iteraniro rigiye gufunguka amaso iri ntabwo ari iteraniro ry'impumyi iri ntabwo ari iteraniro ry'abatarera tugomba guhishurirwa iby'igihe cya nyuma tugomba guhishurirwa antikristo tugomba guhishurirwa amabanga y'ubwami bw'imana mvugira haleluya haleluya aba bantu bamaze guhumuka bahise bumva ibintu bidasanzwe mama Jane baravuga ati mwari muzi yuko igihe twagendanaga mbere tutarahumuka twumvaga ibintu bitandukanye n'uyu mugabo twagendanye mu muhanda wa Emausi Emausi ni umwijima Emausi na hantu haleluya tuvi Yerusalemu tugenda twaje kumva ibintu ariko nitwamenye ibyo ari byo bamaze guhumuka baravuga ati ntabwo mwumvise ko turi kumwe n'uriya mugabo twumvaga ibineza neza twumvaga ibineza neza ibineza neza utazumvira mu nzu y'Imana ntabwo uzabyumvira mu kabari ibineza neza utazagira muri Kristo ukiri umuseribateri ntabwo uzabigira muri mariage ndakurahiye ntabwo umugabo azaguha ibineza neza hari umugabo twamenyanye aduha kunezerwa no mu ngorane aduha kunezerwa no mu bibazo aduha kunezerwa no mu bukene aduha kunezerwa haleluya ariko ndabakunda haleluya ati cyambere mwantuye impumyi nivuga ngo basanaga igitambo kuri altar ku gicaniro ariko bagombaga kuzana igitambo kizima niyo mpamvu muri wa Roma 12 haravuga ngo ndabinginga bene data I beg you haleluya aha Paulo ntabwo ategeka kuko kugira ngo abantu bakizwe ni ukwinginga aravuga ati ndabinginga muri bitambo bizima bishimwa byemewe alebosete haleluya bitambo bizima amen uyu munsi ntabwo tukizana ibitambo turizana wana sifiwe sana ariko mana yanjye bwira mugenzi ngo shango imana iragukunda kuri iyi meza washiwe amen ngo ikibazo nuko babikora ngo bakagira ngo ntacyo bitwaye bakumva ntacyo bitwaye bakumva gutinda imyaka 20 mugakiza umuntu ahumye ntacyo bitwaye ariko biragitwaye my brother biragitwaye my sister haleluya this is a kingdom of transformation ubu ni ubwami buhindura ubu ni ubwami bw'amahishurirwa ubu bwami iyo ugendiye ahantu hamwe uguma ahantu hamwe ariko iyo uhumutse ugenda ubona ubwiza bw'imana ukabona icyubahiro cy'imana uko haleluya bibiri avuga ngo nimubona abatambyi batwaye isanduku namwe mukurikire this is a moving kingdom n'ubwami bugenda amen ngo kandi mugatamba izicumbagira bene data imana yigeze kumbwira jyewe minyoni irambwira ati minyoni hari ibintu ushaka kugukorera ariko ibyo bikomere byawe sinjye nkorera ibitangaza hejuru y'ibikomere iri jambo riragoye kuvuga ariko mumbabarire bene data muhumure intama zicumbagiye n'uzitwara akazigezayo sibyo bibiri avuga ngo n'urugingo rwamenetse gatoya ntabwo azarurangirizayo oya wazarugenza neza azarutwara buhoro buhoro rugezeyo amen bivuga ngo imana irarwaza pe irarwaza
ariko nanone gukomeza umwaka umwe imyaka ibiri wijunditse beneso ukagenda ucumbagira umunsi ku munsi ukijundika abakugire nabi muri uyu mwaka ukijundika bamusengana ukijundika abantu b'Imana ukijundika umuntu utazahantu yihaniye naje kumenya ko ari no juru turo turavuga ntabwo ari rya mama wacu iri juru ntabwo ari rya mama wacu uriya muntu ureba ashobora kuzagutangayo waramubitse mu mutima wawe musohore nonaha mu izina rya Yesu ndategetse ngo rekagire abantu basohoka mu mutima wawe haleluya amen ikintu cyantangaje nuko Yosefu agirira neza bene nyi bene se ntanu mbona bamusabye imbabazi ariko imana ni imana ya recompense ni imana ikusanya ikibuka batubabaje ikibuka badukomerekeje igahita ibikusanyamo umugisha wawe igahita ibikusanyamo umugisha wawe ikavuga ngo hamwe na bya bindi byose bagukoze ndabyibutse mwana wanjye ntabwo bisaba yuko bene Rubeni na bene Simeyoni n'abandi bose bo kwa Dani baza kugusaba imbabazi ariko jye witeka ngiye kugukubira ngiye kukuzana ikintu cyitwa imbabazi amen haleluya ariko rata Yosefu nawe ni umuntu rata nawe byakubayeho Yosefu yabanje kubakingirana ntimubizi se nubwo avuga ngo ibibi mwashatse kungirira ngo Imana yagize ite ngo abihinduyemo ibyiza ariko muzi ko yabakingiranyemo abanje arabakingirana babanze bamenye ko nanjye nagize nte utwo tuntu twatubayeho twese ibyo bintu byatubayeho babanze bamenye ukamukingirana ahantu babanze bamenye ko nanjye nakomeye babanze bamenye ko byagenze uko ariko Yosefu ntiyatinzeyo ushobora kubabara ariko ntubirarane ushobora kurakara ariko ntubimarane ukwezi amen ntabwo nje kubabwira ko mutazarakara ariko ntubigumane ntubitindane kuko ushobora kuzisanga ucumbagira mu nzu y'Imana ngo ntimunture kuki muntu uri bicumbagiye imeza y'umwami ni communion ni koinonia ni ubusabane n'Imana nduwiwe nawe nuwanjye aranzi nanjye ndamuzi kubimenya nibwo buzima fitama hora dashira haleluya genduwe nawe nuwanjye kugeza iteka ryose imana idukize ngo nirwaye ngo ukavuga ngo ntacyo bitwaye dusimbukire no ku murongo w'icyenda ngo noneho musabe imana imbabazi itubabarire ibintu murumva bigoye noneho musaba imana imbabazi imana ishimwe ko imbabazi tutazisaba abantu izi mbabazi tuzisaba abantu zaca ku makashi atandukanye ariko izi mbabazi tuzisaba imana ariko wabyumvise nshuti tuzisaba nde imana nta muntu uzaza kukubwira ngo kuki utazisabye ntabwo azi aho wahuriye n'imana izi ni imbabazi dusaba imana ubundi tukiyunga nayo imbabazi z'imana zikatugeraho ikatubabarira haleluya kuri 12 haravuga ngo ariko mwebwe murarisuzugura ngo kuko muvuga muti ameza y'Uwiteka arahumanye kandi ibyo kurya byo kuri ayo meza n'ibinyagisuzuguriro bene data imana kuko izi yuko uru rurimi abantu batarwumva mujye kuri 13 ihita irabidemontra neza kugira ngo nawe wundi wikuyemo abashe kumenya impamvu ivuga ngo twasuzuguye ameza yayo ngo kandi mujya muvuga muti kuri 13 ngo mujya muvuga muti uyu murimo uraruhanya uyu murimo w'imana uraturuhije bana exagere ngo barakabije turakora gutya ni amatike baba baduhaye ahagije uyu murimo uraruhanya imana imbabarire ndisabira izanjye umunsi ni ukwirwanaho amen
murahari bavandimwe imana imbabarire wowe bite imana inyibabarire rwose amen muri realite ryo ushaka kubona uruhanyije ariko ngo imana irabigaye kucyo vuga ko uyu muri mu ruhanye benedata mbabwira ikintu kimwe yesu yakoze imyaka 3 n'igice imyaka 3 n'igice ntanu tubona yagwaye gripe narabisomye muri bibilia yesu yakoze 3 ans et demi non stop nta hantu tubona ari hospitalize uyu murimo ntago twara mu bitaro amen bavandimwe sizi bari umuntu wambabara kabatu uyu murimo w'Imana nturwaza uyu murimo w'Imana ntutera bwaki uyu murimo w'Imana ntukenesha abantu barabeshe ngo uyu murimo urakenesha basuzuguye imeza y'umwami abantu barabeshe ngo uyu murimo ngo nta byawo barababeshe uyu ni umurimo utuhesha kurama uyu ni umurimo watabaye Hezekiya ahindukirivure imana yibuka imirimo ya Hezekiya imwongera imyaka 15 yo kubaho uyu ni umurimo namvuge iri ni gaburo ryera ridasanzwe haleluya bwira mugenzi ngo uyu ni umurimo Hallelujah. Ngo baravuze ngo aya nameza y'igisuzuguriro, aya nameza dahemba, aya nameza baduhamagara buri munsi bataduteguje, bajye bamenya ko twize, bajye bamenya ko turi aba intellectuel, be kudukoresha ibyo, dukoropa, twarize, umva ngo mwarabivuze, ariko ntabwo ari twe. Uti si wowe ko nkurebye mbona atari wowe. Amen. Yesu ashimwe cyane. Ngo mwaravuze ngo uyu muri muraruhanya ngo ndetse ngo mura yewe ngo mura winuba ngo ni kuwiteka nyiringa bavuga bivuga ngo aya meza tujyaho na meza ari serie aya meza arenze kujya kagati aya meza na meza turiraho tuvuga ngo mwami warakoze kuduhamagara iyi ni privilege n'ubu ubugeretse ku bundi ko waraduhamagaye warakoze kutugira ibitambo bizima bishimwa warakoze kutuvana mu Egiputa ukatwihamagarira mana nubwo nabankenye ariko ndacyari honorable haleluya kuko reka mbabwire umuswa wo mu nzu y'Imana aruta imfura yo mu Egiputa mureke mbivuge aruta imfura yo mu Egiputa arayirutse amen n'ukuri pe umuto muri twebwe ni ijambo ry'Imana reka mbabwire biravuga ngo mubabyawe n'umugore nta uruta Yohani mubatiza ariko umuto mu bwami umuto muri Kristo umuto wo muri uyu murimo umuto wavutse ubwa kabiri aruta Yohane mubatiza nari nzi ko muri bukomere mashi kubera icyo kintu umunyantege nke wese wicaye aha arusha Yohani mubatiza kakantu bakumvise umuntu yumva ko afite intege nke wicayemo hano wavutse ubwa kabiri aruta Yohani mubatiza yo ntabwo ndayumva yo mashinezi birashoboka ko aba bantu pastor impamvu batabizi nuko batabazi Yohani mubatiza uwariwe Yohani mubatiza uyu ni umwana wavutse mu masezerano umuhungu wa Zakariya ise yagiye byabaye ngombwa ko sabikiragi kugira ngo atazavugishwa muri quartier kandi atwitike umugore wagiye gutwita ikintu gikomeye urabona abagabo barataramaga nta wamenya aho yari kuvugira abikirage gyutinye gitangaza gitegurwa kikabikwa mu nda ya Elizabeth umugabo akabikirage kugeza umunsi bisizine abantu babyumse kugeza umunsi bisizine noneho marayika w'Imana akaza gahagarara akagira amagambo abwira Zakariya Gyutinye umwana wavutse umugabo w'ikiraga karirimba umugabo w'umutambyi atangira kwinjira muri konseri aha ngaha hari abantu bazaririmba uyu mwaka utararangiye ariko mwamvugiye ngo amena hano hari abantu bagiye kuzaririmba bazi bibintu uyu ni umwana wuzuriye umwuka wera apana muri Yorodani yuzuriye umwuka wera mu nda ya nyina wowe umaze imyaka 10 mu rusengero ntabwo uravuga mu ndimi ariko uruta Yohani mubatiza bariho baranyumva ra ntabwo uravuga mu ndimi ndari imyaka tumaranye ibiganza ariko se aba bakozi bana bafite amavuta ubwo se uwa mbere ko yananiwe n'uwa kabiri n'uwa gatatu n'uwa kane ubu twese nta mavuta dufite ko twaguteraniyeho ra amen ko biterane bitambutse
7 days of worship, 21 days, 40 days, 52. Ariko wora cyari mubisi. Ariko urutande? Rukwavuze ngo uruta Yohani Mubatiza. Ariko ndafashijwe n'ukuri. Yewe reka mbabwize ukuri ndafashijwe kandi ngiye kuzura umwuka hano. Hallelujah! Uruta Yohani Mubatiza. Ok, alléluia. Amen. Urutande, Yohani Mubatiza. Ntiyazagira umuntu ngira ku despising ngo ariko wowe ngo waje gute waje rya gute uncuti nakiriye Yesu ndutande Yohani Mubatiza. Ndamuruta. Noneho muyicare mwumve ibintu. None rero wumve ngo umuto muri twebwe aramuruta. Ariko ngo mubabyawe n'abagore nta umurusha. Ikibabaje no kwitorera uyu munsi twirirwa twifuza tukagirira rijya babyawe n'abagore ukabona umuntu ufite Range Rover ya hanze ukavuga ngo ndapfuye noneho mana ibintu by'agakiza birarambiranye kubigute urakurikira ibyabyo by'ababyawe n'abagore hari ibintu by'ibinyamubiri bizarangira mu mubiri ariko twebwe dufite umugabane w'iby'iki gihe n'igihe kizaza Mumvugire ngo amen. Niba ndu muto mu bwami haba ubukene? Munsubize. Mina ndasema sasa pardon. Mu bwami haba ubukene? Mu bwami haba inzara? Mu bwami Bibiliya ivuga ngo mumubwirize ngo ari ikintu cyantangaje munsi y'ijuru. Ngo nabonye ibikomangoma bigendesha ibirenge. Ngo ngiye kubona mbona abapfapfa bari ku mafarashi. Bene data ni kuvuga ngo hari inyuguti zikibura. Niyo mpamvu muri iri gaburo ryera tugomba guhumuka amaso. Ukabwira Imana ngo Mana ndakeneye kumenya kode ifunze ku buzima bwanjye ikaba dekode. Amen. Imana yigeze kumpa igikuta irambwira ngo minyoni you just get what you discover. Without this, what you discover has been there. Ibyo uri kuvumbura byari bihari imbere. Ariko ikintu gusubona nicyo wavumbuye. Niba ngo Isaki yatihangana akagurugarukira kuri ryari ry'impaka. Ntabwo ari kubona Rehoboti ariko babishi rya mbere aravuga ngo ntacyo bitwaye reka ngende kurindi bici rya kabiri aravuga ati ntacyo ageze kurya gatatu Imana yamubwiye ngo noneho ngugejeje ahagutse abantu badatitiriza abantu batarambye amaguru yabo mu murimo w'Imana abantu batarambye amaguru yabo mu bwami ngo bicare muzagenda bihiye mushake mwicare mugumemo musaba Imana mwe kwitotomba mwibwira ngo Mana iki ni gihe cyanjye cyo kuvumbura nibiba ngombwa ko mbasha kwezwa ndashaka kwezwa ndashaka kugendana nawe ariko hari ikintu ngomba kuvumba Amen ndibuka umunsi narahantu mu masengesho mu kindi gihugu Imana irambira ngo je donne la semence au semeur umva naragaruse twari muri Thanksgiving ndababwira ndibuka ijambo nababwiye ndababwira umuntu waba waratanze asubirana ituro rye ahubwo ugiye kuzajya atanga muri Thanksgiving ni umuntu w'umubibyi gusa nimubyibuka gusa nta waje kuyagaruza amina ariko narabivuze icyo gihe numva Imana irambwira ngo tu peux pas semer ntabwo ushobora gusema utari semeur donc sorry utari umubibyi ntabwo ushobora kubiba ariko je donne la semence au semeur mita ndavuga kumbe semence sinyivana mu byo ntunze semence sinyivana mu buzima bwanjye I discovered uti discover uti vumbura kuva icyo gihe naradiscoveringe ukuntu numva birahindutse mpabwa n'irindi jambo nari bahaye iri mu mubwiriza 11:6 rivuga ngo niba warabibye mu gitondo ngo wongere ubibe na nijoro kuko muri izo mbuto zose wabibye ariya mu gitondo nari na nijoro ntabwo uzi izagira gute isasa vuba ndavuga ngo Mana sinzongera kwemera ku ijoro ry'ubuzima ijoro ryo kurwaza ijoro ry'ibiki kuko nshobora
hari abantu nasomye igitabo kimwe cy'umuntu wabibye ategereje morgue avuga kumbe niyo mpamvu bamwe baririmba ngo no mwipfa ryanjye risa sanga hari abantu batunganya no mwipfa ryawe ndavuga gende muzima oh seigneur ngomba kuba umubibye from that noneho ngo hari amanuka akavuga ngo kandi igusigira n'umugati ofete umugati burya n'abapagani barawugira ariko mu gihe ugitegereje imbuto yawe ko yera hari akagati uba ufite hanyuma itarera ikazera ariko niyera ntabwo uzabona umugati uzabona ibirenze umugati ariko mu gihe ibitarasohora uzaba ufite umugati kuva uwo munsi reka mbabwize ukuri ariko wabwoze uti discover mbere data naravumbuye ndavumbura ikindi gihe nari mu masengesho rya jambo ryo mu biko no bakangahe 11:5 rivuga ngo umugore ntagahanure cyangwa se yigishe adatwikiriye umutwe umva sinzi abandi uko babyinterpreta ariko ngiye nicaye mu cyumba cyanjye numva ngo umugore amen gutwikira umutwe you cannot uncover your husband and prophesy that's it niba ufite ikintu kikugoye wagenda ugashaka umukansera ukamubwira eda your pastor ariko uncovering your husband in the street in the marketplace and you come to prophesy I discovered niyo mpamvu abagore bamwe batureba ariko ngo bariye ngo babigize ukuntu ngo bibitsikamye ntabwo twatsikamye we discovered namenye yuko mu rugo nta Iran na Iraq twaganiriye ko mwanyanze urabona icyo bintwaye nta muntu wansikamira nahishuriwe ijambo ntibishoboka kuko ntabwo I don't respect my husband kubera ko yankoreye icyo agomba gukora ahubwo I do it in the word of according to the word of God kuko report ntabwo bazayitubaza twembe nza reporting ibyanjye I discovered and from that time I covered my head allo abagore bari hehe yego abagore bahise barakara mukwiye ngo amina basta nawe umva icyongereza amen ntabwo turi muri competition n'abagabo bira mugenzi ngo wow uko navugaga ngo kuvumbura maidi iyi meza turiye bisanzwe tugata twaguma turi kwa kundi ariko mureke twisuzume yewe hari ibintu nahanuriwe imana ishimwe kubw'abahanuzi ariko hari ibindi abahanuzi batari gushobora guhindura muri iki uretse umwuka wera ibi mbabwira n'ukuri icyambere ariyo ntari buvuge amen ako ndabaho ubuhamya bumwe amena yesa shimwe mama yesa shimwe mama honore yesa shimwe meze neza ushatse wagira ngo ntacyo cyo nta kibazo amen yes thank you lord hallelujah uvuge ngo amina ariko nuko reka mvuge gakamwe nazamutse igiti nabibabwiye mbona nazamutse igiti mwerekwa nibonye ndi ku giti hejuru ntibarakizamutse nako gusa nari hejuru umugabo araza arambwira ati manuka navuga nti shaka kugera aha byamvunye ntabwo ndi bumanuke arangije arambwira ngo simva hano utamanutse uzi kumanuka kwari ugusarendinga inarijye kwari ugusarendinga icyo kwiyemera urabona impamvu gifitanye amakimbirane n'abantu nuko utaramanurwa ngo uve hariya ndamugariye ati manuka ega naramanutse manuka ntabishaka ndabona ariko ngera hasi bene da kandi ni process
umva nubwo ibyo ari kera ariko na nyuma yaho ari igihe kimwe nabonye nambaye otaro ega burya turiyemera kandi abantu bose gyewe banangiraga ubuhamya ko nca bugufi ko batabyumvise se abantu ba nokuri nari mfite ubuhamya bw'abantu ni imbere y'Imana muri mugenda hari umuntu utwiganye yigeze kuza kuri Women arambwira ati kuki wibesheye ngo wariyemeraga kandi utariyemeraga ati umuntu waruciye bugufi n'igihe ubise n'igihe ubizi buri muntu wese yigenzure yimenye noneho ndamanuka sha manutse kambatera inkuru nari mfite bimwe Imana yese imbwira bimanuye ariko uzi ikintu neze muri iyo minsi nize yuko umuntu ashobora no guteka mwuka wera akamanuka mu biryo urumva umva nturi pasteri nturi apotre wenda ngo ufite ama deliverance menshi ariko umwaka kuva mu kwezi kwa mbere kweza mu kwa 12 ntushobora no guteka mama uri iki wowe bana nta gitu ukeneye kumanuka nta nama aba ministre wayoboye wenda tuvuge oya kuko burya n'inshingano zizana responsabilité zizana n'abandi bakozi bashobora kuha babera kugira ngo baticare gahunda za leta ariko natwe rimwe mu mwaka umwana nanashaka azibuke ngo mama yatekaga spaghetti gutya amen none se we bazakwibukira kuki ku myambarire myiza yubashe allo ku buryo bakoresha devoir ku buryo wabozaga bajya kwiga bimeze gute naramanutse gusa cyonzi cyo nuko nageze hasi ariko numva ndarakaye ariko Imana irantabara ariko irantabara ndashaka kubabwira ngo uwo murimo Kristo yakoze muri jye wampesheje kumenya kubaha abo nyoboye n'ukuri abo nyoboye naje kumenya ko submission ntabwo izigera ihagarara nubwo wayobora itorero nubwo wayobora ukaba apotre uzahora uruganduka no kubuyoboye ndababwiza ukuri kuganduka si kuvuga ngo nzaza ngufukamire wowe no ariko ngomba gukora igikwiriye si ugupfukama fisikali ariko ngomba kuganduka kugira ngo nakire umuntu nzi ko yantutse mbizi ariko nkamwakira nta buryarya nkamusabira umugisha nk'umutambyi ya Bible iravuga ngo Rubeni ngo yagize gutya arasambana yurira uburiri bwa se ariko ngo ise Yakobo arabimenya bivuga ngo Yakobo yatabimenya Rubeni yari kwihanira hirya akagaruka ariko Yakobo yamenye ko Rubeni yazamutse uburiri bwe none se n'ubu umuyobozi abantu bakurira uburiri bwawe ukabamenya uzabigira gute babare ubwire mugenzi wawe ngo babarire usohore uburwayi nibande bumvise ko iyi meza iri serie cyane reka mvuge ngo igaburo ryera ni ukwitandukanya n'ibyaha iyo tugiye ku igaburo ryera Yesu yaravuze ngo ibi mujye mubikora munyibuka ku meza y'umwami n'ibintu dukora tumwibuka igaburo ryera ryitwa ngo ifunguro rya nyuma le dernier repas avec le seigneur cyangwa se de la sapa ifunguro rya nyuma n'umwami mbere yuko apfa nanone akazuka nibyo bita igaburo ryera ariko nanone aravuga ati muziko amaze kuzuka yasangiye ifi iri yafi bwari ubusabane ariko mbere yuko apfa basangiye igaburo ryera amen murabibona muri Matayo 26 uhere no kuri 26 ushobora kubona iyo nkuru ariko tujye mu bikora intoba mbere 10 kuri 16 abikora intoba mbere 10 kuri 16 twihuse muramba baradusome abikora intoba mbere 10 kuri 16 haravuga ngo gusangira igikombe icyo dusangira umugisha icyo dusabira umugisha gusangira igikombe icyo dusabira umugisha mbese siko gusangira amaraso ya Kristo
Ese yo dusangiye iki gikombe icyo tusabira umugisha it's a cup ni coupe de bénédiction cup of thanksgiving ayaya uti gikombe cya thanksgiving twe twakigezeho amen ngo tuba ngo mbese si ugusangira amaraso ya Kristo hari abantu bajya bavuga ngo aya ni amaraso gusa ya Kristo ariko mu by'ukuri ni symbole kuko nta yandi agiye kumena uyu munsi yarayamenye ariko nubwo ari symbole symbole ishobora kuba iyi baga ari symbole ariko nta kikora ariko symbole y'amaraso ya Yesu yonyine irimo imbaraga amen ngo gusangira umutsima tumanyagura siko gusangira umubiri wa Kristo amen ngo nuko ubwo uwo mutsima ari umwe uyu mutsima nubwo buri wese ari bufatu ni umwe amen dore wamanyaguwe ariko ni umutsima umwe kuko na Kristo yaduhaye umutsima umanyaguwe kumanyagugwa ntabwo yaduhaye umutsima utamanyaguwe igaburo ryera ntabwo ari umutsima utamanyaguwe ni umutsima umanyaguwe kubera iki kintu kimanyaguwe kirimo umubabaro tugomba kumenya ko iri gaburo ririmo umubabaro hari umubabaro wa Kristo urimo il a souffert pour nous amen mukunda kwiga kuri 21 ngo ntibishoboka ko munywera ku gikombe cy'umwami wacu kandi ngo munywere ku gikombe cy'abadayimoni niyo mpamvu muri Malaki hatwibukishe yuko tutagomba ku despising itebo ntitugomba kwitesha agaciro uti twitesha agaciro guti iyo tuje kuri iyi meza tukayizaho ku cyumweru kwa mbere tugakora handi tuba tuririye handi kwa mbere iyo tuririye hano kuri iyi meza ku cyumweru ariko kwa kabiri tukarira ahantu hatariho tukakora ibidakwiriye tuba tuvanze ya meza hakavuga ngo ese iyi meza haleluya iyi meza kuri 21 ngo mbese icyo mushaka reka tujye hejuru ngo ntibishoboka ko munywera ku gikombe cy'umwami wacu kandi munywere ku gikombe cy'abadayimoni bivuga ko umuntu yaje atihanye bene data kuri iyi meza ntihane abazanya abadayimoni kandi ntibishoboka iyi meza ntabwo yaba imeza ya Kristo ngo be n'imeza y'abadayimoni ntabwo ndi butinye kubivuga je m'excuse ndagukunda ariko ngomba kubikubwira iyi si imeza abantu bapfa kuriraho reka tubisome gatoya gato nihuse muri Matayo 22 ku murongo wa 11 kugira ngo mwumve uko bimeze Matayo 22 ku murongo wa 11 haravuga ngo umwami yinjiye kureba abasangwa bivuga ngo yaje haleluya afite ubukwe afite ibikorwa bitandukanye ariko yinjiye kureba abasangwa abonamo umuntu utambaye umwenda w'ubukwe aramubaza kuri 12 aramubaza ati mugenzi wanjye niki gitumye winjira hano utambaye umwenda w'ubukwe nawe arahora rwose hari ibintu nawe ureba ukumva urahoze rwose nawe arahora rwose maze umwami ariko si wowe bambe maze umwami abwira abagaragu bati nimumuboha amaboko nivuga ngo iri gaburiyo turijeho nabi aho kugira ngo rituboore byatuboha kwizera ntikuzanwa no kumva nivuga ngo mumuboha amaboko n'amaguru niyo mpamvu ubona hariho abantu ubona amaboko araboshwe amaguru araboshe nta deliverance ntashobora kuramya imana ntashobora kuavansa mu bintu by'ubwami bw'imana ahora ari hahandi nta kuavansa ariko turabona ahangaha nanone iyo ugiye hejuru urabona ko mu by'ukuri hari habaye ikibazo cy'uko abana bari bategura ibigaburo hariho ba nyiri gaburo ariko bari bagize impamvu zo kutaboneka iri gaburo rero rifite ba nyiraryo ugahe tujya muri Matayo 15 kuri 26 Matayo 15 kuri 26 haravuga ngo si byiza kwenda ibiryo by'abana ngo mubijugunyire imbwa aha ngaha dushobora kugira ngo imbwa yari uriya mugore si we mbwa ariko imyuka yari imuyoboye n'izo mbwa amen vuga haleluya sha
Cette femme, Yesu yamubwiye amagambo akomeye cyane. Bivuga iki? Ni kuvuga ngo iyi table ni table ba prepara, ni table itegurwa, ni meza bategura, ni meza umuntu agomba gutekereza. Ntabwo bigusaba imyaka myinshi mu gakiza nguze kuri iyi meza, ariko biragusaba kwitegura mu mwuka, ukabwira Imana ngo Mana umbabarire. Umbabarire na bya bindi Imana. Uri Imana yuzuye imbabazi. Ntabwo wowe twakuze imbere ngo dutahe gutyo. Uyibwire, uyibwire ni Imana itazakuvamo. Alleluya. Ke Yesu amuvuge ngo amena ntacyo. Amen. Ni Imana itazakuvamo. Niba warakuye mwinda ntabwo izakuvamo. Ntabwo ishobora kukuvamo. Niba hari n'ibintu biteye ibara udashobora kubwira umuntu wakoze, ntabwo Imana yakuvamo. Kandi Imana ifite n'abantu bibiravuga ngo mwaturane ibyaha byanyu, ariko ntabwo birivuga ngo umukristo wose woje muri parking umubwire ibibazo byawe, umubwire ibyaha byawe. Ejo nagushira hanze ngo abaririye atorero, wabibwiye nde? Ibintu imitwaro bigira shene igira ahantu inyura. Amen. Yesu ashimwe. Ya dufite abagore babyaye abana hanze y'ingo zabo, babibwira batari bo, none barasenye. Ariko iyo ubibwiranye umuntu nyawe ntabwo warasenye. Semeni amen. Haleluya. Nyazagira ukugwa buri wese ifitiye paseye. Amen. Ariko nawe uyu munsi niki ugituma pase ukomeza kwizana muri none? Niki gituma uyu munsi ukomeza ubisubiramo vraiment? Reba appel idasanzwe iri ku buzima bwawe. Reba umuhamagaro w'Imana uri ku buzima bwawe. Reba uburyo Imana yaguhamagaye umuhamagaro uri noble. Amen. Ndumva mfashijwe. Ndumva mfashijwe. Reba uburyo Imana yaguhamagariye ikitangaza, iguhamagara kuba umuntu udasanzwe. Uburyo yaguhamagaye bo burihariye. Niyo mpamvu Imana idashaka kutaha ubukwe wambaye umwambaro uwo ari wo wose. Ngo umwami arungurutse abona umuntu wambaye umwenda utari wo, abona umuntu wambaye umwenda utajyanye n'ibirori. Bene data, umwambaro wambaye utwereka aho wenda kujya. Umuntu wambaye ipinjama ntakwiye kuvuga ngo bene data ngo ngiye kuryama. Iyo umuntu yambaye ipinjama umenya ko agiye mu buriri. Umwenda wa gisirikare turawubona tukawumenya. Umwenda w'abaganga urihariye. Umwenda w'ubukwe nawe urawubona ukavuga uti umuntu afite ibirori, afite ibintu bidasanzwe agiyemo. Amen. Niyo mpamvu wa mwana w'ikiraragarutse bene data murabizi ko kintu cya mbere ise yamukoreye umwenda ufite agaciro kuruta iyindi. Kuko nicyo kintu cya mbere yaratakaje agarutse mu birori, ise yabaza ikimasa, ariko amwambika umwenda. Amaze kumwambika umwenda amuha n'impeta, amaze kumuha impeta amuha n'inkweto. Ibyo ni ibintu bitatu ngusabiye muri riteraniro. Muvuge ngo haleluya. Ego uyu ni umunsi mwasuwe. Imana irabakunda. Amen. Hari kanzu Yesu yakudodeye kuva kera. Hari kanzu ni special. Nubwo uri muri iyi si ishaka kukwanduza, nubwo uri muri iyi si ishaka kukumenyera, hariho kanzu yadodewe. Iyo ni kanzu y'umwihariko, iyo ni kanzu y'ibirori by'umwana. Haleluya. Bivuga iki iyi kanzu? Tugomba guhora twiteguye. Ntabwo tuzi umunsi n'isaha. Anytime. Nubwo impanda itavuga, ntabwo wamenya ko ari ryo herezo ryawe. Ariko ugomba guhora witeguye nk'umuntu wavutse ubwa kabiri. Haleluya. Ndashaka kumva amena vraiment. Amen. Ushize muri ni hakore twize Maranatha. Ukuntu umugeni nawe ataka akavuga ngo ye, avuga ngo nazi uwo mwami. Bene data, tugomba kwambara ikanzu idasanzwe, ikanzu itariho ibizinga, ikanzu itariho amatiku, ikanzu itarimo ubuhemu, ikanzu itarimo ibintu bibi, ikanzu itoro rya Kristo. Imana iriho ikanzu. We need a special dress kuri table y'umwami. Haleluya. Niyo mpamvu abandi basanzwe babishize inyuma, ariko birenze inyuma. Umuntu akagira ngo bazamutinya kubera ikintu yambaye cyangwa se akantu yashize hano, ariko siko kaguhesha ubudahangarwa. Ubudahangarwa ntabwo ubukura mu ikanzu y'inyuma, ubudahangarwa ubukura mu ikanzu y'imbere. Niyo mpamvu tubwira abadayimoni ngo bahunge bagahunga, ariko abadayimoni bashobora kubona ikanzu ariko ntibave mu muntu. Wanasifiwe. Amen. Holiness. Kimwe mu bintu muri clé y'ibitangaza ni ukwera. Ni ukwera. Bibiliya ivuga ngo mumbera bera kuko nanjye ndi uwera.
Beredata kwera, kwera torero. Ntabwo dukeneye no kuzavunika cyane. Tubaye mu buzima bwera, muzajya mubona abantu bakira, bakira ingwara gutya. Ata muntu wabasengeye, nta muntu wabasengeye ubuzima bwo kwera. Ndumva ashaka kuvuga Imana we kwera. Torero twere. Va mu bintu bivuga ngo abantu bose ntabwo bakera, abera barahari. Abera barahari. Abakigerageza ntabwo nimvuga kwera, turegwa mu maraso ya Yesu. Yewe mu Kristo wamenye Yesu uje umuhamya ahuri hose niwe buye rizima ryanzwe n'abantu ariko kumana ryaratoranyijwe uje umuhamya ahuri hose bona umenye ko utari mwiza ahubwo ubwiza bwawe buri mu maraso ya Yesu ikibazo dutura imitwaro tukagaruka kwirekipera tukagaruka kwirekipera tugasubira muri pubere ukora umuntu muri pubere ukuru umuntu hehe uranangaze haleluya haleluya wi yo ntekereje umugabo witwa Yesu ibyo yankoreye ni byinshi cyane nahera mu gito ndobukira sinabimara nari mu mwijima ukabije Yesu aramurikira mu mwanda uteye isoni Yesu ankuramo nari ndushe nguyu umwuma Yesu araza ati minyone nkunda nkuruhure nari mu mwijima nari ntazi identite yanjye ariko ankuramo ankuramo nawe uyu munsi ashobora kugukuramo niyo mpamvu tuza kwatuza abantu babanze bature mbere yo kujya kwigaburo ryera turaza kuza kwatuza abashaka gukizwa kugira ngo namwe dusangire ku meza y'umwami wacu humura gira umuntu umbwira ngo humura nawe ntabwo uri busigare kubw'imbabazi ze nyinshi kubw'imbabazi kubw'imbabazi ze nyinshi haleluya muhagiwe n'amaraso womezwa n'ubuntu kanda agafashe ukuboko nuhagiwe nuhagiwe Byose we byose bizambera byiza n'amahoro Byose we byose bizambera byiza n'amahoro We give you honor and glory We give you honor We give you all the glory We give you we give you
sifu sifu Mungu Alleluia. Kweli Amen. Kweli sifu Bwana sifu Bwana nampenda Yesu nampenda Yesu nampenda Yesu tena sifu Mungu Amen. Sifu Mungu, Alleluia. Sifu Mungu, Amen. Sifu Mungu, Alleluia. Sifu Mungu, Amen. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Sifu. Sifu Bwana, Amen. Sifu. Bwana Alleluia Sifu Bwana Amen Sifu Mungu Alleluia Sifu Bwana Amen Yo Alleluia Zakariya 9:11 kugeza ku 12 ngo kandi nawe kubwisezerano ryawe rihamwa na maraso kandi nawe kubwisezerano ryawe rihamwa na maraso najya nkubwire ngo iby'Imana yakubwiye bihamwa n'amaraso isezerano ryo kuzashaka kwawe rihamwa n'amaraso kurama kwawe bizahamwa n'amaraso gutera imbere kwawe bizahamwa n'amaraso isezerano dufite muri Kristo Yesu ririho kashe y'amaraso yatumeneye amaraso ntabwo ari ritiro yamenye yatumeneye amaraso haleluya iyo tugarutse arakora iyo tumubiye bitandukanye ntakama ndashimira imana ku uyu munsi ntabwo ndi muri DNA ntabwo ndi muri DNA yahomva ngo ibicano bya karande bimbone mfite DNA ya Yesu yamaraso ya Yesu abadayimoni iyo baje kuntera basanga afite DNA ya Yesu Kristo haleluya utiri hamwa n'amaraso mo kandi nawe kubwisezerano ryawe rihamwa n'amaraso nanjye nkubohoreye imbohe ntabwo nzabohora wowe gusa nkubohoreye imbohe biva ngo kubwawe mbohoye imbohe zawe mbohoye imbohe ziwanyu mbohoye bene wanyu mbohoye abana bawe mbohoye umugabo wawe mbohoye umugore wawe mbohoye itorero mbohoye abawe bose kubwisezerano rihamwa n'amaraso uyu mwanya mpagaze hano Imana irambwiye ngo hari abantu bageze kuri batanu batari hano bene wanyu bakize amen haleluya vuga ngo amina haleluya igaburo ryera nta bindi nuko aturi ibyaha tukakira Yesu ubundi tugasangira nawe amina amen haleluya gloire à Dieu amen noble family church Imana ishimwe Abi mana yigeze gukorera ibitangaza mu igaburo ryera muvuge haleluya haleluya Nicare mbatera inkuru Imunsi shane igaburo ryera kweri munsi ntago muta Ahandi hakurya bayi naha Ato bira ngeza ko naha Terura ibyawe Amen Terura umugisha wawe Genda wemye babwire ibanga ry'igaburo ryera turijyaho reka Herode rero ngo muri icyo gihe ngo yica Yakobo ibyakozwe n'umwa 12 ngo yica nde ngo yiyongeza tuyatuva ngo ntazatwiyongeza yaramwiyongeje ngo yiyongeza na Petero amaze kumwiyongeza arangije aravuga ati mumumbikire tuzamwica tuzamurangiza nyuma ya Pasika kumbe Pasika yacu haleluya Uti pasika ya chungi. Pasika ya chu. Ako, wari kurafashishwe. Ndi mu byakozwe n'umwa 12. Haleluya. Ngo haendaga kuba umunsi mukuru w'imitsi bidasembuwe. Amen. Ariko aravuga ngo pasika irangiye muzagire mute? Muzamuzane. Herode yakoze ikosa. Iyo amwica mbere ya pasika. Yo wawandika shiramwe ibyakozwe n'intumwa 12. 12 byakozwe n'intumwa. None aravuga reka tuzamwice turangisha iminsi mikuru. Kumbe Herode yari muri pasika atazi n'ikisobanura. Dufite abantu
baza bakavuga urupfu rwa Kristo no kuzuka kwe batazi nibyo bibyo Herode rero byamugizeho ingaruka Herode aravuga ati azapfa tuzamurangiza tuzamwiyongeza ariko ngo bari bafashe ngo bamwe bo mu itorero ntabwo ari bose ni bamwe ariko ureba bamwe ni pillars ni inkingi Satani ajya ashaka inkingi z'itorero agashaka inkingi inkingi ni mu mwuka inkingi no mu buryo bifatitse ndashaka kubabwira ngo ntituzabe abantu bagwaye mu mutwe tujye twumva ngo inkingi n'abanyamwuka gusa oya n'abanyamafaranga ni inkingi amen no kiri umuntu umbwira ngo n'abanyamafaranga ni inkingi kandi babyemera duhanuye tudafite iriya ntuza n'ubuhanga ni iki ni inkingi kuko nge ntabwo nacuranga kuri iriya ntuza amen noneho bati nta kibazo reka dushake bamwe Herode rero ngo abonye bishe Yakobo ngo ahita agira morale noneho ngo abona abayuda banezerewe ariko se reka mbabaza abayuda sabo dusengana yego acyo mvuze Beneda uzirinde kuba kubona ibyago bya mwene so musengana ngo wishime uvuge ngo aha ngo yajyaga twiyemera reka turebe umbabarire ndagusabye umva nubwo mwaba mufite ibyo mupfa isano mufitanye ry'amaraso ya Yesu rifite imbaraga kurusha ibyo mwaba mupfa amen Yesu ashimwe haleluya vuga ngo haleluya baruvuge ngo haleluya vuga ngo haleluya vuga ngo haleluya amushyiraho abasirikare 16 afata bane banashyira mu nguni zose hanyuma nyuma ya pasika ntibyari gukunda kuko pasika yahereye muri prison none se mama kuri pasika Yesu azuka ngo ibitare byageze gute abari bari mu bituro ibituro byabera iriya minsi mikuru idasembuwe marayika Yesu ajya muri prison iriya prison ikintu cya mbere cyabaye n'urumuri iki urumuri ndashaka kubwira ngo Imana ni gusura cyangwa se hari n'ibintu bitarafunguka ku buzima bwawe ntuzabura urumuri ikintu twa turusha abandi dufite ibintu bitarakemuka ariko dufite urumuri rw'Imana hanyuma aratabarwa marayika mukuramo hutihuta aramutikura gutya aramutwara murenza urugi rw'icyuma uyu munsi muri ligaburo ryera inzugi zigize ibyuma ku buzima bwawe inzugi zigize ibyuma Imana yambwiye mu gitondo ngo kuri igaburo ryera tugiye kwambuka hatambuka umva kandi ko Yesu yantangaje tujye kujya ku igaburo hageze mu Bikorinto ba mbere 11:23 umva mama mwirebere ngo mu ijoro ryo kugambanirwa suwe ngo mu ijoro ryo kugambanirwa ngo arangije arashima ibintu n'ibizima turimo mu isi y'umubiri ntibishoboka ariko mu isi y'umwuka twe dushima niyo twagambaniwe Yesu arashima umva arashima afata umugati murabibona akomeze kuri 23 vraiment kuri 23 nshuti aho niho hari amakuru the Lord Jesus on the night he was betrayed he took the bread umugati we haleluya oya niba unyegereza baba rubwire mugenzi wawe ngo mu ijoro ryo kugambanirwa ntukabure ku mugati w'umwami haleluya mwumvise mutabibwiranye Natwe kuguma kuri distance umbari bwe mugenze bari madamu yamwicaranye uti ino cyo giye cyo gushima Amen Bene dat bino turimo birimo amayobera ni mysteries niyo mpamvu muone si twarayinaniye kuko ibintu byacu mundi mu giye cyo kugambanirwa nicyo giye twibantu birwanirira ariko Yesu nicyo giye yafashe umugati ngaho
ngo arangije arashima mu ijoro ryo kugambanirwa. Imana ishimwe ikuyeho ubugambane. Amen. Mu ijoro ryo kugambanirwa. Sinzi ukuntu waje umeze. Ariko uyu munsi mwuka urashira ku mutima irigaburo ry'uyu munsi, murabona ko tutarikorera rimwe na kimihurura. Ariko special makuru aka gace nuko irigaburo rigiye gufungura territoire. Amen. Igaburo nyuma y'umwaka urenze igihe tutateranaga, niryo gaburo rya mbere, niryo gaburo rya mbere dusangiye. Haleluya. Nyuma yuko duteranye kugiye cya COVID hano, mwumva atari bitangaza, mwumva atari prophétique, wumva atagiye gusana ibyawe. Sinzi ukuntu situation ubona ko imeze, ariko humura. Muri Yohani 13 Yesu yasangiye na Yuda. Intumwa umwigishwa Yesu yakundaga nawe yari aho ngaho, ba Petero baramubwira ati ariko wamutubarije uwo muntu yavuze ngo uri bungambanire turiho turasangira. Uri bungambanire. Yohana 13:18 kugeza kuri 30 harimo iyo nkuru. Inogo sinzi ko nubayivuga mu Kinyarwanda ari inogo, ariko uwo muri buhuriza ukuboko, uwo turi buhuriza ukuboko mumbe, uwo turi buhuriza ukuboko mumbe, ni uri bubashe kungambanira. Iyo uje ku igaburo ryera, hari n'ibintu biba byarakugezeho, byarakwinjiyemo, utazi ko byageze mu isahani yawe, utazi ko byageze mu rugo rwawe, utazi ko byageze ahantu imbere, utazi ko impyiko zabaye affecte, utazi ko umwijima wamaze guhuba affecte, utazi ko diabete iri ku munota wa nyuma. Ibiri kukugambanira rwaba urupfu rutunguranye ruravaho. Haleluya. Turavaho mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Nta kibi kizatuzaho kandi nta cyago kizegera ihema ryacu. Ariko Yesu kuko yari yamaze kwinjira azi imbaraga zo gusangira, azi imbaraga z'igaburo ryera, avuga ijambo aravuga ngo mumureke yihute icyo ashaka gukora gikore. Yuda yihute. Ntabwo Yesu yamucyashe. Yesu yarafite imbaraga, yarazi puissance iri muri sensene, ku buryo yaravuze ngo akore ibyihuta, akore ikimuzanye. Hari urwego uzasabana na Kristo, haleluya, ukabwira abagome ngo kora ikibazanye, kuko umugambi wabo ntibawusohora, umugambi wabo ntibawugeraho kubera ubusabane ufitanye na Kristo. Haleluya. Arangije mu ijoro ryo kugambanirwa amanyagura umutsima. 1 Corinthiens 11:23-24. Haleluya. Arawumanyagura. Tugomba kumenya ko niba dusangira n'umwami biravuga ngo ntabwo mwahawe kumwizera gusa, ahubwo mwahawe no kubabarana nawe. Ntabwo tugomba kubana na Yesu kubera ibyishimo gusa, no kubabarana nawe, kumubwira ngo uri uwanjye uko biri kose. Hari umubiri wawe washenjaguwe, urababara kugira ngo ugembe n'ubuzima. Arangije arashima, agume kuri 24. Haleluya. Arashima. Turi mu gihe cya Thanksgiving. Twebwe ntabwo tuje gushima kuko byose ari byiza. No mu ijoro ry'ubuzima, Yesu muri iryo joro nyine watanze igaburo. Iri ni igaburo ririmo nutrients, ririmo vitamine, ririmo intunga mubiri zose zihagije kugira ngo tuneshe ijoro riri hano hanze. Ntuzatinye ijoro riri aha hanze, kuko ufite umutsima w'ijoro, ufite umutsima w'ijoro. Amen. Ufite umutsima w'ijoro. Ubwo benshi bari kuva mu byizerwa, ufite umutsima wa nijoro. Arashima. Turagushima Mana. Thank you.
nkuko nabikoze bafata umwanya kuva mu gitondo kuva ijoro rishize ariko tubane nabandi duherekeza abandi twese hamwe tubwire mwami Yesu tubisubira muti mwami Yesu menye agaciro kumubiri wawe watanzwe ku bwanjye amaraso yawe yamenywe ku bwanjye sinshaka kubitesha agaciro sinshaka kujya ku ifunguro ntisuzumye umbabarire ibyaha byanjye shora kugira icyo ubwira imana mu kantu kanjye ubibwire ubivuge ubiname it bivuge turakomeza dusubiremo nta cyaha cyatera imana ubwoba kumbabariye mwami Yesu suramo turakoze kumbabariye mwami Yesu ngiye gusangira nawe kandi iri ni ifunguro ry'ibwami ntawaza ku meza yawe ngo asubire kunyuma nk'uko yarari nakiriye ibitangaza biva kuri wowe nakiriye guhembuka nakiriye imbaraga nakiriye kunesha ibyaneshaga ndabizi neza ko ari ifunguro ridasanzwe riri surnaturel reka imbaraga zawe ziri surnaturel zibe ku buzima bwanjye mu izina rya Yesu Kristo amen ukaba uri hano kugira ngo ducunguze uburyo umwete si ngombwa ngo uhaguruke uva aho uri hagarara gusa ahantu uri hama turabereka umuntu uri bubandike niba ushaka kwakira Yesu umwami n'umukiza wawe amen abashaka kwakira Yesu abashaka kwakira Yesu amen murareba uriya mu mama wambaye uyu bahagaze babiri murababonye mama baraza bafite igitabo baraza kubandika musubire mu amagambo uti mwami Yesu ndakwakiriye umbere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye mvana mu gitabo cy'urupfu ushire mu gitabo cy'ubugingo menye ko wapfuye ukazuka ku bwanjye mbabarire rero Kristo kandi ndakijijwe mu izina rya Yesu amen mani bane nawe tugiye kwinjira mu mwanya mwiza hanyuma tujye kwigaburo ryera haleluya reka dusabe abapasiteri tusaba abapasiteri bari hano babahamagara ariko wenda byo bafite uko bakoresha utuntu si ngombwa abapasiteri abatiyakoni bari bukore amen umuntu waje yiteguye yambaye umwenda uri dinye wo kugaburira igaburo ryera amen yesu ashimwe hari igihe abantu bavuye ku kazi batateguye amen ariko wabyiteguye ushobora kuza kadutuze ku igaburo ry'umwami no gutuza byose bikagenda neza bibiliya avuga ngo yewe yuda we ngo komeza ibirori byawe byera amen so abapastors bari hano bose nimuze amen aba elders
ba volunteers bateguwe bari kubafasha ba protocol mane ba umugisha barahari nabo Parfait y'ubuntu bw'Imana, parfait faveur au nom de Jésus. Oh Yesu. Umuntu wese uri hano ugwaye yakire gukira mu izina rya Yesu. Amen. Que Dieu vous bénisse. Imana ikomeze kubagira neza mu izina rya ry'ubuyobozi cyangwa se wenda mu izina ry'umuyobozi mukuru wa Noble Family Church. Amen. Ugosigera twifuje kubashimira ariko twifuza kwifuriza icyumweru cyiza twifuje hariya hanze hari nubwo hari izuba icyayi cyo mu nzu y'Imana urajye ugitahana kugira ngo ugitahane cyangwa se akantu uri butware ibintu byo mu nzu y'Imana biba ari byiza uragatwara ufite masike yawe cyangwa ukureho ujye ugenda ugotomera amategeko abihana ariko ugende wihanurira ugende wihanurira umve kumeze neza ndabahobeye mu mwuka mu izina rya Yesu kandi covid nirangira mwese nzahagarange mbahobera ariko amen muri abantu badasanzwe muri abantu Imana yavuzeho que Dieu vous bénisse Imana ibahe umugisha amen mama warakize uracyavuga ya haleluya neza Imana ishimwe cyane uriya mu mama ndibuka bantumyeho ambwira ngo ari muri koma atameze neza warakize kuba uhari nuko wakize urashimira Imana cyane Imana ibahe umugisha